twongeye kubaha ikaze inshuti bakunze ba Voice of Student cyangwa ukora indi mirimo itandukanye ariko ukomeza gukurikirana amakuru hirya no hino nkuko mubibona rero haka ni kakanya k'ikiganiro talent show cyangwa kumenya impano ziri hanze hanga wowe ukomeza kudukurikirana mbanje kuguha ikaze Dr. ni Clarisse ukomeza kugusesengurira byinshi bigendanye n'impano zaba hano mu kigo hanze yacyo mu Rwanda muri rusange reka nze mukanya gato yambereke mutumirwa munsi ese ni nimuje kubabwira rero ngo mbafitiye umutumirwa reka muhikaze maze nawe yigire imbere maze aze atwibwire atubwire icyo akora aho twakita nko muri society nabize afite amazina muri kumubona hano rero turi kumwe n'umuntu n'inkungu twakita newcomer ndabizi nako mwaye musanzwe mumuzi n'umuntu mushyashya ariko reka ntangire musaba ko yatwibwira amazina yawe nayahe muri rusange. Amazina yanjye nitwa Manirareba Elias nkuko babivuze nkaba ndi umuhanzi nkaba nkora injyana ya secular cyangwa R&B byose ndabigerageza ndakeka ari ibyo ngibyo. Mukunzi wacu rakoze mwumvishe ko yitwa Elias akaba akora ibigendanye n'ubuhanzi n'indese mubaze kubigendanye n'ubuhanzi bwawe hari igihe uvuga ati hari izina riri baka nkoresha atari aya mazina yanjye nta zina ry'agasirino wita. Okay, murakoze. Izina nkoresha ni Erika Matachini ni naryo zina riba ku mbuga nkoranyambaga. Ubwo mwifuza rero urumva ni Erika Matachini. Okay, nizere ko mwabyumvise rero abakunzi biwe mukanya ndaje mbumvise bimwe mu bigendanye n'impano ye murumirwa kuko ngiye nagiye kumutoranyamo numiwe byo. Mukagero nimbabwiye yuko impano ye yantunguye byakataraboneka. Ese reka ako before gato reka mubaze nk'utubazo dukeya ubundi aze kutunyuramo muri make ibigendanye n'indirimbo. Reka nkubaze ku bijyanye n'inkuta tugenda turebaho indirimbo zitandukanye dushobora kuba twazisanga kuri YouTube cyangwa kuri Instagram n'ahandi henshi hagiye hatandukanye ushobora gushyira indirimbo y'abantu bakayikunda ni hehe wamajije kuyishyira? Murakoze. Imbuga nkoranyambaga nkoresha ya mbere ni YouTube channel yitwa Erika Matachini official wajyaho ukankurikirana. Ahandi ni Instagram nitwa Eli250. Ahandi wansanga bibaye ngombwa ni Facebook nkaba nitwa Elias Kamatachini. Ndakeka imbuga nkoranyambaga nkoresha nizo ngizo ndo. Kubigendanye rero na Kamatachini amaje kutubwira imbuga nkoranyambaga akoresha ariko nifuje kumubaza ese nabahe ba followers ufite kuri Instagram bageze muhe mubare ndetse n'aba subscribers ufite kuri YouTube ni bangahe? Murakoze. Mpereye kuri YouTube maje kugira aba followers 800 naho kuri Instagram cyangwa IG maje kugira followers 600. Bitoroshye burya tubona turi mu rugendo hano ku isi ariko tutazi ibibera muri ino tsi muvandimwe rero ndagushimira ariko mbere na mbere gatoya hari cyamamare tuzi cyitwa Kamatachini nkuko izina ryawe riri kuki wahisemo iryo zina ubundi ryavuye he byagenze gute? Izina Kamatachini ryavuye kera nyiri umwana nyine nakundaga kubyina cyane no kuririmba rero hari indirimbo yitwa Kamatachini nakundaga kuririmba ngo Kamatachini Kamatachini nyine abantu twabaga turi kumwe bahita banyita Kamatachini nanjye ndarikunda nyine naho byafatiye wumva nyine ni byiza. Kamatachini yarabashije kutubwira urugendo rw'izina rye aho ryavuye reka musabe tugezeho indirimbo ye ya mbere tuyumve ndakeka ari cyo nyamukuru dutegereje twese reka muhakanya maze atugeze adukorere mu nganzo muri make reka tumusabe ko yadukorera. Okay, murakoze. Ngiye kuririmba indirimbo yanjye
yitwa Narashutswe, ni nayo iri hanze, indirimbo nziza cyane irimo ubutumwa kandi ndakeka muzayikunda. Nashutswe n'ubutoya nabaye umutesi, isi yabaye mbi, isi yameze amenyo, isi yabaye mbi, isi yameze amenyo. Buri mugoroba nabeshyaga ababyeyi ngo ngiye kwiga byahebye ukajya, ngiye mu maraha, ngiye mu basore, nagera no ku ishuri naho bikaba uko, nkabeshya mwarimu ngo ndumva meze nabi akamuruhushya, nkafatiye umugi akamuruhushya, nkafatiye umugi. Uranshimishije cyane kuko injyana yawe muri make iri gushimangira muri za njyana za kera, injyana za gakondo. Ntabwo dufite urungano cyangwa urubyiruko rurimo rurazamuka ruririmba nibura izi njyana, sibyo? Urumva ko zari injyana z'abakera bari kugarura muri generasiyo yacu. Kubikora gutyo uri umuhanga, ntabwo ariko abantu bose babasha kugira ijwi nk'iryo ryawe, sibyo? Ndagushimiye cyane n'ukuri igendanye n'impano ufite, ukagerageza no kuyigaragaza muri publicly, twese tukagerageza kukubona. Abanyarwanda n'abanyarwandakazi ndabizi aho muri hose ubu muri kwifuza ati iyi ndirimbo yaturimbuye yarangiye, ariko niturangiza ikiganiro uraza kuza kuyumva, muhishure byinshi n'ukuri. Bizere ko mwabonye imbuga nkoranyambaga akoresha, na nyuma y'uko turangiza kino kiganiro baragerageza kuzibashyiriraho kuri ekara nabwo muzirebe, kugira ngo nimba ukeneye kuba wakorana nawe cyangwa wakingura ubumenyi ugendanye n'indirimbo zaba gakondo cyangwa n'izindi ari gutegura muri ino minsi yagufasha. Ese ubundi hari izindi ndirimbo ufite iminsi iri imbere? Murakoze. Indirimbo zo zirahari, nyuma y'iyi hari izindi ndirimbo nyinshi zizasohoka, kandi indirimbo nziza zishimishije, zirimo ubutumwa, ubwoko bwose, ibyo mukunda byose. Indirimbo zirabateganyijwe kandi nziza. Icyo nababwira ni ugukora subscribe kuri Eric Kamatachini official, ubundi mukazakurikirana ibihangano byanjye kandi bizabashimisha. Murakoze. Nyuma rero yo kumva uyu muvandimwe wacu cyangwa uyu muhanzi wacu atugezaho byinshi bitandukanye kandi byiza, mwabonye imana afite, gusa icyamukuru nagiraga ngo mbasangize, wifuza ko wamuha ubufasha, amarembo arakinguye, wifuza ko mwafatanya, amarembo arakinguye, ndetse unifuza yuko hari ibyo yakwigisha, nabwo amarembo arafunguye. Ikindi nakubwira nuko nawe wifuza ko impano yawe twayigeza kure hashoboka, twafatikanye nawe tukagerageza kukuzamurira impano mu bushobozi dufite nka Voice of Student, ndetse no kuba twayigeza hanze ahashoboka, twebwe twabasha kugira twagufasha. Yari Voice of Student, nkomeza gushimira cyane Tumusifite Eugene ndetse na director Ishimwe Yasini uri ku buhanga bw'ibyuma. Nkomeza kubashimira cyane nubwo bari inyuma ya kamera, ndabashimiye cyane, ndetse namwe mukomeza gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Ndabashimiye. Njye na Mutoni Uwase Clarisse bari bateguriye kino kiganiro Talent Show, nakagaruka nzabagezaho n'ibindi biganiro byinshi. Ese ubutaha ni ikihe kiganiro? ?